Icyampa Imana nkabona Imana, icyampa ubwenge nkamenya kwiga, icyampa amazi nkashira inyota, icyampa ituze nkashira ubwoba, icyampa umwezi umurika hose. Icyampa keso nkagira impamba, impamvu yanjye ikaba ndakuka, kuko akenshi nkanakagwiza, nkafata impora nteruye intango, intaho yanjye ikaba iya rwego rwa mugenzi, ingeri idasumbwa isumba byose, rurema bintu rugira rwema, nyir'ubuturo, nyir'ugutuza imitavu i Rwanda, nyir'ugutanga itiro mu barwo, nyir'ubugenge ugena ibigenda, ko uyu mugenda utugena ukundi, ko aka gasonga gasaza abawe, ko aka gasenzi kadusereje n'abadusumbye bakadusonga, ko wadutoje kutagera urugero rw'ukwara agakoma yombi nk'ayo yombi ndakoma yaho ureba sinisarika iyayisara igasumba isoni nyamwari. Menya uko ndeshya ngira uko ngenda, kenshi nkitwa mbarubukeye, ibyo iyo byanze nduhira abandi, nk'uyu munsi nditwa ukuwuhe ko uw'igikari yafashe abandi. Numva abandi bagira ishyingu n'ishyano nk'iri ntiribakanga, mbese urwego twe tuba bande ko batubeshye ngo turareshya, nyamara ishyanga rikabishyenga. Akaga nk'aka kabaho ukazi ukakareba ukanuma rwose. Mbega rwego, ibyo nkora ni iki ko batubwira ngo uradukunda, kuki duterwa ukarura hirya? Kandi numva ngo uri rubasha, ngo ujye unabasha ibiruta n'ibi, nk'ibi ni iki dukora rwose tugutabaza ukanuma cyane, icyago ureba kitugereye? Isinagogi ngo zirafunze, ibyo ndabyumva, ntitugihura bimwe bisanzwe ngo tugusenge, ariko kandi ujye unatubwira ko uba hose na hano iwacu. Ngaho mbwira ibi ndora nawe, ngo tujye mu nzu tumama kugi, nyamara kungo karabarara, ngo mpunge urupfu nta rupfusha, nta n'urupfumuye mfite mu nzu. Icyampa Imana nkabona Imana, nyir'ubugenge butagerura, nyir'ubutware butaduhana nk'uko abemera batubwira, nk'ibi byose nkabimutura, nkanamutura urya mukarani waryaga atuye imifuka 5, none inturo yabaye intaho, ntaho akura n'akamironko, n'abatabara ngo ntibamuzi. Ngaho ndebera urya mukobwa mutegwaraba na muteteri, kera byere zikinanyobwa bazitambukana nk'utunyange, ngo inyota hirya bayica icyena. Ubu se disi bariho nkande ko ntaheruka kubaca iryera, nibiba ngombwa mpasiga akantu nabo babashe gucuma iminsi, ngo ibi ni byoya dusubukure. Ba bahanzi b'abacuranzi kuri gitari zo n'ibidunda baducurangira ako gasopi, isosi itarisukamo ubushishi, ngo ubu bushari bukabye cyane. Ubu se disi muracuranga, ubu se disi muracuruza, cyangwa wenda muracunaguzwa n'iyi minsi tugeze ahaga akaga kayo katugereye. Icyampa Imana nkabona Imana, nkanayibwira ibi mbona iwacu, nkanayiturira ishavu ryanjye ryanze kunshira mu gatuza, nkibona akaga karamye u Rwanda. Ngaho reba abo bacuruzi bacuruzaga mu tudeni, ejo bundi ngo nimufunge, nibucya bwaho dukaze ingamba ntimudohoke duhashye icyago. None iminsi ishira indi itaha, itage nk'iri ryo ntirihwame, intimba ndende igakabya cyane, babona banki baha intebutsa ko mu bibatunze harimo ibyayo. Icyampa Imana nkabona Imana, nayitura barya abakobwa bo n'abahungu b'amafiyeri kimwe n'abandi mbuze uko nita abanzi iwabo ngo ni mu cyaro. None shenge umujyi bashima ubura batwika nk'ibishirira, ishafuni ryose ijoro n'umunsi, amenyo arenda kubagwa mu nda, n'ufite indamaraganya indaro. Batubwiraga ko isi iryoshye, ngo ubu umuzungu yazanye byinshi no mu gutega ibi by'amahirwe, Messi aratsinda, mico agahembwa, ababicuruza bikabatunga. None byose ubu biri hasi, isaha yabo ibara itagenda, iminsi yabo ibarwa mu mezi, ameza yabo ahora asukuye, iby'amasahane ni nk'imitako. Icyampa Imana nkabona Imana, nayishimira aba bakungu banze kwikubira ubutunzi, bakanatungaho abo bashonje batabasonze nka bamwe bandi. Icyampa Imana nkabona Imana, nayihata ibibazo byinshi, nayibwira ntaca iruhande, kuko ibi byose mbona aha ku isi sinzi wenda ko nayibizi. Mana rwose ibi byo urabizi, ko amazu yawe ubahora afunze, ibyo by'amaturo bitagitangwa, abakozi bawe batagihembwa, ko ngo batungwa n'ababatura. Cyakora shenge ibyo niko byumva, sinzi ibyaho mpanyura ngenda nkumva yuko ngo babashumba intama zawe zo zibatunga, none rero ntibagihura. None urumva bariho ukuhe, kandi wumva warabatoye ngo ukabatuza iyo ngoro yawe, nabo batungwa n'ibihasangwa kandi ubizi ko hadahingwa. Ubanza nawe waradutaye utanaheruka ibiriho ku isi, ubu gahunda ni mu kiraro, itungo ryose rikaba nkaho, naho abashumba bakaba ahandi. Nyir'urwura agakama iyo ashatse ejo mu gitondo akayisubira iburyo, byanga akama n'ahandi, naho umushumba ubariza hirya akaza asanga iryo cebe ryera. Ubu se Rwema ibi mbimushinje mvuga ko wenda ari we wabyishe umunsi yitabaga intama akenda abandi bakabashumba, nabo bashumbwa n'ababasumba. Oya data, reka ibyo noye hato ntatera ibuye akarere, ariko kandi ureke gatoya mbanze nusa uruharo rwanjye, ijambo ryanjye ndigana icutsa. Bene Imana, mfura z'iwacu, twaratewe turabihuje, nubwo itungo ryo tutareshya, nyamara isura yo burya ni imwe kandi ubundi niyo bumuntu. Muze mwese dukome yombi, dusabe Imana iduhe iyo ntsinzi, itsinde icyago kituyogoje, ejo mu gitondo tubone izuba, tubone isura iseka nanone.